Imana irambwira ngo mbabwire ngo ihaza ikintu cyitwa rwose ubusambanyi bukomeje kwamamara, bukomeje kuba nkaho ari amazi banywa cyangwa se nkaho ari ibyo kurya banywa umunsi ku wundi. Imana imwe mubwire ngo irabihaze rwose, ibyo byose igiye kubishyira ku mukabona bose, igiye kubishyira ku mugaragaro. Kandi umuntu wese ubikora, bamwe bajya mu nsengero, abandi bakajya gusenga, abandi bakajya guhanura, abo bose Imana imwe mubwire ngo bagarukire hafi, kuko Imana igiye kubishyira ku mitwe yabo nibanga kumva, nibanga guca bugufi ngo bakore iby'Imana ibasaba. Nkiraho ngaho rero Imana irambwira mbabwire ngo nibagarukire hafi rwose, kugira ngo ibagire imbabazi zayo, be kuzarimbuka, be kuzakirwaho iteka. Imana imwe mabwire ngo Imana ihaza icyaha cy'ubujura gikorwa mu minzani abacuruzi bagira. Imana ikaguha ubucuruzi ngo ucuruze, aho kugira ngo ukore iby'Imana ishaka, ucuruze iby'Imana yaguhaye nk'uko bikwiriye, ahubwo ugashaka indonke zirenze ibyo ufite. Imana irambwira ngo ko yaguhaye kugira ngo ucuruze ubashe kunguka, yaguhaye kujya kwiba abaturage cyangwa kwiba abantu uba uhaye ibyo ucuruza. Imana irambwira ngo ihaza ubucuruzi n'ubujura kw'abo bantu. Imana igiye kuzabateza inyatsi, igiye kuzabateza ibihombo. Imana irambwira ngo mbwire ngo bagarukire hafi, umuntu ushaka wese gucuruza cyangwa se uri gucuruza wese azi ko iminzani cyangwa se umunzani we hari icyo yawuhinduyeho. Imana irambwira ngo mubwire ngo umuntu agarukire hafi, kuko nakomeza ibyo ngibyo nabyo yari afite nabyo ntabwo azabibona. Imana irambwira mubwire ngo rero nibace bugufi, bubaha Imana, bakore iby'Imana ishaka, ibyo barimo byose bareke Imana ubwayo ariyo ishyirwa hejuru. Imana irambwira mubwire ngo igihe kirageze kugira ngo buri muntu wese amenye Imana akwera. Bamwe barahanuriwe, abandi barigishijwe, abandi baraye ubutayu, abandi baraye mu migezi y'amazi bashaka Imana, ndetse bagikora amasezerano Imana basezeranyije. Ariko hari ijambo rivuga ngo nimumbeshya ko munkunda, nanjye rwose nzababwira yuko mbakunda, bashengesha ijambo ry'ubugwaneza, ariko nyamaraga muzabitegereza mwe kubibona. Abantu rero, abantu nk'abo ngabo bameze batyo, Imana mwe mbabwire ngo nibagarukire hafi, kuko Imana zaje ni nyinshi. Hari Imana ivuga igakora ndetse ikanasoza, ariko hari n'Imana abandi basigaye baramenye ibahereza imyaka, ibahereza amezi, amezi yashira bagahabwa n'imezi, amezi ashira bagahereza n'andi mezi, ndetse hari n'izibahereza imyaka nayo yashira hakagerwaho indi myaka. Muri make zisigaye zifite manda. Imana irambwira ngo ntabwo Imana yo mu ijuru ariyo Mana rurema, nta manda igira, kuko ntiyashyizweho n'amatora, ntiyashyizweho n'abantu. Nibakurikira Imana rero ikora ibintu ikanabisoza, kandi n'Imana ivuga ibyivuze ikanabikora. Imana namwe mabwire ngo nibagaruke ku Mana nyamana, bave mu Mana batazi izo basenga izo arizo. Imana namwe mabwire ngo mbwira abayobozi b'amatorero mu minsi ya none nibave ku bintu bahaye bakora, kuko igihe kirageze kugira ngo Imana igaragaze buri muntu wese wahamagawe n'Imana n'umuntu wihamagaye. Hari abantu bihamagaye, hari abantu bihamagaye. Imana namwe mbabwire ngo irambiye abantu bihamagaye mu murimo wayo mu minsi ya none, kuko abo ngabo nibo batumye abantu benshi barekanga Imana. Abantu uyu munsi bari kuvuga yuko babwiye amasezerano menshi, none iminsi baye myinshi, barategereje barahebye. Uyu munsi gutongana bavanga Imana yaratubeshye, Imana yaratubeshye. Imana namwe mbabwire ngo Imana ntabwo igibeshya, ibyivuga no gukora no kubikora irabikora, ahubwo ntabwo yari Imana babeshye, ahubwo abantu babibabwiye nibo bagiye bababeshya kugira ngo bakunde babone indonke z'imibiri yabo. Ijambo riravuga ngo bamaze guhaza rwose inda zabo, baciriyeho iteka, nta bwami bw'Imana bategereje, kuko inyungu zabo ndetse n'ingorano zabo bamaze kuzibona bakiri muri iyi si. Imana irambwira mubwire ngo bagarukire hafi rero, bace bugufi bubaha Imana,
bayigarukire rwose bagira imbabazi, kuko imana yacu ni inyembabazi. Imana ibamugisha. Ubwo nibwo butumwa Imana yampaye kugeza ku bantu bayo mu minsi ya none, kugira ngo murusheho kubaburira no kubabwira iby'Imana yambwiye, kandi barusheho kuyizera rwose no kuyiringira, kuko Imana dukorera ni inyembaraga kandi ni inyamaboko. Shalom shalom. Mana yacu ndagushimiye, gushima bazazi zidashira, gushima kugira neza. Mvuze amagambo yawe, ndakwinze kugira ngo yasohoreshe kugira neza kwawe, kandi abantu bumva umuburo wawe bose bagaca bugufi, bagahindishwa umushyitsi n'ijambo ryawe, ubagire imbabazi rwose. Icyampa kugira ngo buri muntu wese mu minsi ya none arushe kumenya Imana akorera, kandi arushe kumenya Imana yavuganye nawe, kugira ngo umwami Imana ashobora byose uba ugiye kugaruka, uzahembe buri muntu wese wakwizeye kandi wakwiringiye. Urinde buri muntu wese wakubashye, ukomeze guturinda ibyago n'amakuba, uturinde ibitego Satani, tunimaga z'umwijima, kuko umwanzi wose ukomeze gukurwaho, ube mu ruhande rwacu, ube muri twebwe, natwe tube muri wowe. Sinzi nizeye ko ubikoze, kandi kumwe kudushoboza, hari umwuka w'Imana kuba muri twebwe rwose, mwiza wese gusa. Amen.
babwire yuko Imana itareba nk'abantu, babwire yuko imirimo yayo ikomeye, babwire yuko Imana itareba nk'abantu, babwire yuko